Muraho neza nshuti bakunzi b'agacamigani, cyo nimwegere hino mbacire umugani mbabambuze umugano, uzava ikantarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ese mwari muzi yuko nzovu tubona ubu ngubu ari mugufi, kera yahoze ari muremure? Muzi uko byagenze se ngo abe mugufi? Cyo kera habayeho urukwavu rwitwaga Bakame, rwaje gutumira umugabo witwaga Nzovu, nuko rutereka inzoga baranywa, dore ko Nzovu yikundiraga Knowless kubi. Maze bagejeje hagati Bakame abwira Nzovu ati haguruka tujye kurira ibiti duhanure voka. Nzovu barahagurutse baragenda, bageze aho igiti cya voka cyari giteye Bakame arurira, maze Nzovu ashatse kurira biramunanira, dore ko amaguru ye yari maremare cyane aramubangamira. Bakame abwira Nzovu ati uzi impamvu Nzovu? N'ayo maguru yawe maremare. None inama nakugira, zana nyateme urebe ko uturira neza ugahanura voka. Nzovu aremera mu bugoryi bwinshi. Bakame amaze kuyakata asezerera Nzovu arataha, ariko ashaka abantu bo guheka Nzovu mu ngobyi kuko bari bamutemye amaguru. Haciye iminsi ibiri Nzovu atangira kuribwa, ariko aricecekera ntiyabibwira umugore ndetse n'abana. Hashize ibyumweru bibiri Nzovu amererwa nabi cyane kuko yaribwaga bikabije. Nuko atuma impyisi y'inshuti yitwaga Yakamwana kuri Bakame ati genda umbwirire Bakame uti amaguru ya Nzovu yaboze kandi yanze no kongera kumera, ari kuribwa cyane. Impyisi Yakamwana iragenda igeze kwa Bakame iramubwira iti umwami Nzovu arantumye ngo amaguru ye yanze gushibuka, none yazane nyamushyire, kandi niba wanze ndagukandagira. Agakwavu kati wa mugabo we bahoroheje, shira imumu rwose kandi ndafungura urubanza urye, dore urasa n'ushonje. Bakame izana inyama yo kuri ya maguru ya Nzovu. Impyisi irarya irangije kurya ibaza Bakame iti se wa mugabo we uhahira hehe? Bakame iti buretse gato najya kukwereka aho mpahira. Nuko impyisi irarya, Bakame irayibwira iti ngwino njye kukwereka. Biragenda bigeze ku manga ahantu hahanamye cyane, Bakame ibwira impyisi iti jya munsi ya kiriya gihuru, niwumva ikintu kivuga ngo paka paka utega inkoro. Impyisi iremera. Bwa mbere Bakame irika akabuye gatoya, impyisi iritaza. Bwa kabiri Bakame yohereza ikibuye kinini, impyisi igiye gufata kimena inkoro, akaguru karavunika, umutwe uba nk'ifu. Bakame iraza yikorera intumbi iratwara ijya kubaga. Bukeye Nzovu aranga araremba yohereza injangwe, Bakame iyicura inkumbi. Nzovu yongera kohereza y'imbwa iyica ak'impyisi n'injangwe. Noneho Nzovu yohereza ingwe, ingwe igezeyo iravuga iti zana amaguru ya Nzovu kandi niba wanze ndakwica. Bakame iti mbe wa mugabo we ko ari ugupfa nkaba ndi bupfe, baretse nkabanza nkagufungurira ukirira, nawe ukarya rwose, dore ko inzara ishobora kubikwishe, tukabona tukagenda. Bakame izana akaguru k'imbwa, maze ingwe itamiyeho itangira kwirigata ku minwa iti mbe wa kagabo we wandangiye aho uhahira nanjye nkajyayo. Bakame iti banza urye, numara guhaga ndakujyana. Ingwe irangije kurya biragenda. Bakame iti maze ujye munsi ya kiriya gihuru nanjye ndajya haraguru, niwumva icyiza kivuga ngo dururu dururu higame, ariko niwumva icyiza kivuga ngo paka paka utege inkoro rwose. Ingwe iremera biragenda. Bakame iragenda irika akabuye gato kaza kavuga ngo dururu dururu, ingwe iritegereza irahunga. Irongera yohereza ikibuye kinini, ingwe iritegereza isanga ni ikibuye kiza kivuga ngo piku piku, irakizibukira itega akaguru isa n'iyihwereza gake ngira ngo Bakame igire ngo yapfuye. Bakame iragenda itararenga umutaru ihura n'indi Bakame irayibwira iti enda nyakira mwana wa ma. Indi irayakira, kumbe ntimenye yuko yangwe yashatse indi Bakame iyishyira mu gafuka irayikorera. kugira ngo ize kubona uko irya ya yindi nzovu yayitumyeho, kuko yari yirukanse. Ikiyigeza ku mutwe ingwe irya urwara. Bakame yikoreye ibwira nyir'umuzigo iti uru rubuhoro rwawe ni bwoko ki ko numva rufite amahwa? Irongera iti enda subirana ibyawe. Bakame nyir'umuzigo irayisubiza iti nta mugabo usubiza ku cyo yatanze, ijyanire wirire. Imaze kuvuga ityo irigurukira iti inyamunsi ntiyapfuye ni ukwisinziriza yo kanyagwa. Nuko yiruka ubutarura inyuma, aho bigereye aho ingwe irasimbuka iyitera hasi, ibwira Bakame iti gashahurwe, ntubona ko mwene wanyu aguhenze ubwenge? Nuko yikubita urwara irayicira irayirya, irangije irayibwira iti iyambwa yansize yo kanyagwa, turashyira tubonana ariko. Nuko iriruka isubira kwa Bakame yatumweho na nzovu. Ihageze irahagarara, irahamagara iti yemwe bo kwa Bakame. Ibuze uyisubiza iravuga iti ntikarahagera ko kavuna umuheto. Nuko ingwe yinjira kwa Bakame iricara iravuga iti karashyira kaze tubonana ariko. Bakame iratinda irataha, igeze imbere y'inzu yayo yumva ifite ubwoba irahamagara iti nzu yanjye, nzu yanjye. Imaze akanya yungamo iti inzu yanjye ko najyaga nyihamagara ikanyitaba, ubu noneho yabaye itera. Yongeye guhamagara ubwa gatatu ingwe irayitaba. Bakame yumvise iti wa kigoryi we, wo karindagira we, inzu yitabye ryari? Nguko uko Bakame yarushije amayeri izo nyamaswa zose. Yariye amaguru ya nzovu n'inturo n'intare, kandi yikura mu nzara z'ingwe ku mayeri. Sinjye wahera hahera nzovu wemeye gucibwa amaguru ngo arashaka kumenya gusimbuka no kurira ibiti bya avoka, bikarangira abaye mugufi. Burya nzovu tubona ubu kera yahoze ari muremure. Ngayo nguko aya nzovu.